Takidore. Amen. Shoredo motoke. Imana ivuganye namwe. Hano nashyize imbaraga zanjye zizakiza abarwayi, zizahagurutsa ibirema, birasi bizavuga, amatwi bizumva. Yesu Kristo wa Nazareti. Shoredo motoke. Imana yabahamagaye. Ndabona dayimoni asohoka muri amaguru, ndabona umuzimu bagutongereye muri amaguru yawe. Yesu ari kumusohora, Yesu ari kumusohora, Yesu akurumyeho. Simoni, maze iminsi uri mu mubabaro, maze iminsi uri mu gahinda, maze iminsi uri mu marira, Yesu yambwiye akira umunezero, akira ibyishimo. Yesu Kristo wa Nazareti, uyu munsi umurozi wawe Imana imwigishayo, umurozi wawe Imana iramumize, umurozi wawe Imana iramumize. Yesu arambwiye ayo maguru yawe, ayo maguru yawe, uwo mugongo wawe abadayimoni bagendaho, Imana ubakuyemo. Ntabwo uwo mugongo ari uwo kugendwamo n'abazima, Imana irabyanze. Yesu uhabwa icyubahiro. Imana irambwiye ngo amabyi bagusize, amabyi y'abana b'iki, y'abana b'abantu, Imana yagukuyeho, Imana yagukuyeho. Amagambo bakuvuze, Yesu yagukuyeho. Amagambo bakubesheye, Yesu yagukuyeho. Baraguteranyije, ariko iyo amahoro yanumye, Imana yagutabaye, Imana iguha ijambo. Urugo rwawe bashatse kurusenya, ariko Imana yarwubatse. Bizinesi bashatse kuyica, Yesu arambwiye. Mukozi w'Imana, Imana ikuzuza imbaraga n'amavuta. Karibu, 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 karibu. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Amen. Umunota mike Imana igiye kumvugiramo, umunota mike Imana igiye kumurasa ubutwari. Amen. Umunota mike Imana igiye kunzanira ibyawe. Imana igiye kubima mbikubwira, Imana igiye kubima mbiguhereze. Maze uhure n'igitangaza cyawe, maze uhure n'abarina bawe. Umaze iminsi uri mu kibazo, umaze iminsi uri mu buretwa, umaze iminsi uri ku buretwa, umaze iminsi uri mu burwayi, umaze iminsi uri mu bibazo, ariko Yesu twazanye yambwiye ngo mbabwire uyu munsi aje kubakura mu buretwa. Uyu munsi dayimoni w'uburwayi, uyu munsi Imana iramuvuma. Dayimoni w'ibigeragezo ku buzima bwawe, uwo mwuka w'umurozi Imana yamunumyeho ngo mpangane n'uwo mwuka w'umurozi. Yesu Kristo wa Nazareti yavuganye nanjye amakuru nyayo. Umaze iminsi uhangana n'umwuka w'umurozi, umaze iminsi uhangana n'umwuka w'abadayimoni, ariko Yesu wa Nazareti yavuganye nanjye, yasize imbaraga muri njye, yasize autorité muri njyewe yo guhangana n'imbaraga zawe, n'imbaraga zawe. Uwo murozi Imana iramuhagurukiye. Nimba uri hano komera Imana amashyi. Ibashe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yamamare Yesu, yamamare Yesu, yamamare, yamamare Yesu, yamamare, yamamare Yesu, yamamare. Haleluya. Amavuta yamanutse. Amen. Mavuta yamanutse. Mavuta yamanutse. Mavuta yamanutse. Ndimo ndabona Yesu. Ndimo ndabona Yesu atembera muri iteraniro. Ndimo ndabona Yesu yamanutse. Yesu wa Nazareti yamanutse, yamanukiye abarwayi, yamanukiye abanyabigeragezo, yamanukiye ubukene bwawe, yamanukiye umurozi wawe. Yesu yamanutse. Witeguye kwakira igitangazo, witeguye kwakira igitangazo, witeguye kwakira igitangazo, witeguye, witeguye. Komera iyo Mana amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Sema amen. Amen. Reka mbanshimire pastor, Imana imuhe umugisha, wemereye kunyakira ku ruhimbi akangira icyizere ngo mvuge icyo Imana yantumye. Imana imuhe umugisha, namwe Imana ibahe umugisha. Amazina ni yayandi, ni Hinyurwa Emmanuel. Amen. Ku izina ry'umwuga, ry'akazi, Yesu abwira Petero ati: "Nguhaye akazi." Amen. Singuhaye ikiraka. Oya. Mu izina bita Rutare. Amen. Haleluya. Amen. Izina ry'umwuga, izina ry'akazi ni Yamamare. Amen. Yesu yamamare. Yamamare. Yesu yamamare. Yamamare. Apana njyewe, ahubwo Yesu aba ariwe wamamara. Amen. Yamamare. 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 Yamamare Yesu. Hey! Haleluya. Amen. Reka turebe icyanditswe, ubuhanuzi Imana yampaye, Ezekiyeli ibice 4, Ezekiyeli ibice 4 ku murongo wa 15 wonyine. Aratubwiye ngo ibice 4 ku murongo wa 15, aravuze ngo: "Maze arambwira ati: 'Dore amabyi y'abantu nyagukuyeho, ngo ibisheshe by'amase y'inka, uzaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe.'" Amen. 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 "Maze arambwira ati: 'Dore amabyi y'abantu nyagukuyeho, nguha ibisheshe by'amase y'inka, uzaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe.'" Twakira ijambo ry'Imana, akira ijambo ry'Imana, akira ijambo ry'Imana. Yoweri ibice 2, Yoweri ibice 2, umurongo wa 19 wonyine. Yoweri ibice 2, umurongo wa 19, aravuze 19 wonyine gusa. Nuko Uwiteka asubiza ubwoko bwe ati: "Dore ngiye kukoherereza ingano na vino n'amavuta ya elayo bizabahaze, Amen. kandi sinzongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga." Amen. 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 Komera Imana amashyi. Yo, Komera Imana amashyi. Nuko Uwiteka Amen. asubiza ubwoko bwe ati: 'Dore ngiye kukoherereza ingano na vino n'amavuta ya elayo bibahaze, Amen. kandi sinzongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga." Komera Imana amashyi. Amen. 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 Dusoreza Luka 5, umurongo umwe wa 4, Luka 5, umurongo umwe wa 4, hanyuma mbabwire icyo Imana yantumye, mbabwire icyo Imana iri kumbwira mpagaze kuri iki gicaniro. Mwuka w'Imana yanzeho. Amen. Mavuta y'Imana ndiho, ijwi ry'Imana riri mu matwi yanjye, ririmo rirambwira ku buzima bwawe. Luka ibice 5, umurongo wa 4, aravuze ngo: Arangije kuvuga abwira Simoni ati: 'Injira imuhengeri, mujugunye inshundura murobe.'" Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Akira ijambo ry'Imana. Arangije kuvuga abwira Simoni ati: "Injira imuhengeri, mujugunye urushundura murobe." Akira ifi yawe. Habe no gukomera Imana amashyi. Barokorewe hano, Abanyamusanze, Abanyakinigi, Yesu yamamare. Amen. Yesu yamamare. Yamamare. Yesu yamamare. Yamamare. Aya magambo Imana ivuze kuri iki gicaniro, nujya muri ADEPR urasanga itayavuze, yavuze ibindi bitandukanye. Iyi munsi kuri iki gicaniro Imana ivuganye nawe. Hallelujah. Umaze iminsi uri kure y'umuhengeri, umaze iminsi uri kure y'inyanja, ariko Yesu wa Nazareti, Oya. ariko Yesu unkorera, ariko Yesu wamamagaye, Yesu wakuntumyeho, Hallelujah. Yesu wakundarikiyeho, arambwiye ngo injira imuhengeri, wakirire indobani, wakire indobani, ugenda urobe. Umaze iminsi uri kure y'amafaranga, Imana yambwiye ikwegereje amafaranga. Umaze iminsi yo kure y'ubuzima bwiza, Yesu yambwiye. Akwegereje ubuzima bwiza. Komera Imana amashyi. Yesu yambwiye, umaze iminsi uroba, Haleluya. ntugire ikintu ubona. Umaze iminsi ujya mu isoko, ntugire ikintu wakira. Ariko yambwiye, genda mu isoko, uyu munsi wakira. Genda mu isoko. Haleluya. Abakiriya ngabo, abakiriya ngabo, abakiriya ngabo. Amen. Genda mu mirima, genda wese. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Yesu avuganye nanjye, iyi munsi aragutabaye, iyi munsi arakurengeye. Indobani yawe yagendaga nta kintu ufite, isakame yawe nta kintu cyabagamo, igodi yawe yabagamo ubusa. Ariko Yesu aravuganye nanjye, Amen. ashyizemo amafaranga, ashyizemo ubushobozi. Amen. Akira umugisha. Amen. Shirayide Merutuka. Bibiliya iratubwiye ngo amaze kuvuga ibyo, Amaze kuvuga ibyo. amaze kuvuga ibyo, Amaze kubivuga. abwira Simoni, Abwira ari yewe. Simoni Imana yantumyeho, Haleluya. Simoni w'umumama, Yewe uyu munsi. Simoni w'umupapa, Haleluya. Simoni Oh, Yesu. w'umukobwa, Imana yakuntumyeho. Amen. Ubyangu byemere, Yesu yakuntumyeho kuri iyi tariki ya 23. Yo. Yesu yakuntumyeho. Yo. Simoni, Haleluya. maze iminsi uri mu mubabaro, Amen. maze iminsi uri mu gahinda, Amen. maze iminsi uri mu marira, Amen. Yesu yambwiye, Yego. akira umunezero, Akira mu izina akira rya ibyishimo. Komera Imana Yesu Kristo wa Nazareti, iyi munsi, iyi munsi, Haleluya. umurozi wawe Imana imwigijeho. Umurozi wawe Tegera mu izina. Imana iramumize. Amen. Umurozi wawe Imana iramumize. Amen. Yesu arambwiye, Amen. ayo maguru yawe, ayo maguru yawe, Yo. uwo mugongo wawe abadayimoni bagendaho, Yo. Imana ubakuyemo. Amen. Ntabwo uwo mugongo Amen. ari uwo kugendwamo n'abazimu. Amen. Amen. Imana iratanze. Yesu uhabwa icyubahiro. Imana irambwiye ngo amabyi bagusize, amabyi y'abana b'iki, y'abana b'abantu, Imana yagukuyeho. Amen. Imana yagukuyeho. Amen. Amagambo bakuvuze, Yesu yagukuyeho. Amen. Amagambo bakubesheye, Yesu yagukuyeho. Amen. Baraguteranyije, Yego. ariko iyo amahoro yanumye, Imana yagutabaye, Imana iguha ijambo. Amen. Urugo rwawe Hallelujah. bashatse kurusenya, Yo. ariko Imana yarwubatse. Amen. Bizinesi Yo. bashatse kuyica, Yesu arambwiye ngo aragutabaye. Amen. Komera Imana yacu amashyi. Komera Imana amashyi. Komera Imana Komera yacu Imana amashyi. Haleluya. Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Komera Imana amashyi. Komera Komera Imana. Imana amashyi. Komera Imana amashyi. Haleluya. Amen. Yamamare Yesu. Yamamare. Yamamare Yesu. Yamamare. Amavuta aramanutse. Ikonegite mu mavuta y'ibitangaza. Amen. Ikonegite mavuta ahindura ubuzima. Amen. Yesu abwira Simoni, iyi munsi ikonegite ujya ku nyanja, ugiye kuroba. Hallelujah. Maze iminsi uri kure, ifi yawe iyi munsi urayegera, Amen. iyi munsi urayakira. Amen. Yesu abanza kumubwira, Hallelujah. Simoni wanjye, ikonegite winjira mu nyanja, winjira mu nyanja. Eri muhe- Iyo Yesu atanze uburenganzira, nta rukumirwa naho. Amen. Iyo Yesu atanze itegeko, nta mwana w'umuntu ujya wivuguruza Amen. icyo Yesu avuze. Yesu yamamare. Amen. Yesu yamamare. Yamamare. Bafana ba Yesu, Amen. Yesu yamamare. Amen. Bahanuzi ba Yesu, Yesu yamamare. Yamamare. Barokore ba Yesu, Hallelujah. Yesu yamamare. Yamamare. Yamamare Yesu. Yamamare. Shaka ibiganza byawe, shaka ibiganza byawe. Hallelujah. Imana irabikeneye. Hallelujah. Imana irabikeneye. Isaha y'ibitangaza iramanutse. Imana ihinduye amateka yawe. Amen. Imana ihinduye amateka yawe. Amen. Sorayide meritoko. Santa. Edimi, edimi. Aho. Imana itanze amafaranga. Hallelujah. Sorayide meritoko. Yesu Kristo wa Nazareti, Imana irabandikishije uburwayi bwo mu nda. Amen. Imana igezemo. Akoze Imana igezemo. Hallelujah. Iyo mitwe Yesu ayigezemo. Amen. Akira gukira. Amen. Akira gukira. Amen. Akira. Amen. Akira. Amen. Akira. Akira. Amen. Yesu fire. Fire. Murozi warapfa. Ashe. Murozi warapfa. Ashe. Mavuta. Yego, mavuta. Yesu yaraduhaye. Amen. Yica abadayimoni. Izina rya Yica Yesu. abadayimoni. Izina rya Yesu. Luka 1, Luka 9, Amen. umurongo wa mbere, ngo ateranye intumwa 12, aziha ubutware, Amen. aziha autorité, Hallelujah. aziha amavuta yo kwirukana abadayimoni no gusengera indwara, indwara zigakira. Amen. Mu izina rya nde? Rya Mu Yesu. izina rya nde? Rya Mu Yesu. izina rya nde? Rya Yesu. Mu izina rya nde? Rya Yesu. Haleluya. Amen. Mavuta Amavuta. yari yakamye Yo. mu rugo iwawe, vino yari yakamye, Yo. kawunga yari yagiye, Yarangiye. ibihe byawe byarangiye, Yarangiye. umuceri wari wagiye. Byarangiye. Ashimwe Yesu. Hallelujah. Mumere icyubahiro. Hallelujah. Yesu, mumere icyubahiro. Amen. Ashimwe Yesu. Amen. Uvuganye nawe. Yo. Noneho abahaye ingano na vino, maze bibahaze n'amavuta ya elayo. Urazi yuko Yo. Hallelujah. Yesu yarabizi Amen. ko inzara ikumereye nabi. Yesu arabizi, ntiwihagarareho. Muri dépôt iwawe ntakiriyo, niyo mpamvu avuze: akira imiceri, akira ibirayi, akira amavuta, ugenda ukarange, ugenda ukarange, ab'isi babimenye ko Imana yagutabaye, ko Imana yagutabaye. Amen. Amen. Irabizi, nta mavuta ahari, ntabwo babimenya. Amen. Nta vino ihari aha, ntabwo babimenya ko Imana yakoze ibitangaza. Amen. Nta kawunga, ntabwo babimenya. Nta muceri, ntabwo babimenya, ariko iravuze. Hallelujah. Akira. Hallelujah. Hallelujah. Akira. Amen. Amen. Akira, murokore. Izina rya Akira, Yesu. murokore. Kiriya mu izina Akira rya ibyawe. Turakira. Yesu yahageze. Amen. Yahageze. Ugiye kwizera agiye kubona Imana, agiye kubona Imana. Amen. Imana igiye guhura n'umuntu wizeye. Imana yamanutse, Imana yamanutse Amen. kuri iki gicaniro. Yewe murokore, Imana ikuntumyeho, ntabwo ugipfuye. Migambi y'abana b'abantu Imana itesha agaciro. Amen. Migambi y'abarozi, Amen. imigambi y'abakwanga, imigambi y'abagukwanga, Yesu yubaho arayivuma. Amen. Arayivumye. Amen. Mbega ivume, mbega ivume! Yesu ayivume, Yesu ayivume, Yesu abivume, Yesu asenye, Yesu asenye migambi ya Satani, migambi ya Satani, migambi ya Satani. Yesu arayisenye, Yesu arayisenye. Migambi y'abarozi, migambi y'indwara, byose Yesu abikuyeho. Amen. Mera Imana icyubahiro. Cyubahiro Mera Imana cyawe. icyubahiro. Uri muri iri teraniro, Imana yantumyeho. Yewe Simoni, Imana yambwiye: humura, ugiye kongera urye. Amen, Ugiye amen. kongera unywe. Amen. Ugiye kwambara nk'abandi. Amen. Ubukwe bwawe bugiye gukorwa, urugo rwawe rugiye kubakwa. Iyo ndwara ntabwo ari iyo kukwica, Oya, oya. ahubwo Yesu arayigukijije, arayigukijije. Amen. Haleluya. Simoni, egera umuhengeri, egera umuhengeri, ufate indobani maze ugende urobe. Amen, Akira amen. kuroba. Amen. Akira kuroba. Amen. Akira kuroba. Akiriye. Akira kuroba. Hallelujah. Akira kuroba. Amen. Uyu munsi abanyakinigi mwakira igitangaza cy'Imana, akira igitangaza cy'Imana. Turacyakiriye. Yesu Kristo wa Nazareti, Imana iragutabaye, Imana iragutabaye. Haguruka, Imana ivugana n'ubuzima bwawe. Shorayi domoritoke. Hallelujah. Toke. Amen. Edimi, Yesu ndakumva. Imana irambwiye igeze mu mubiri wawe, ikuye mu burwayi. Hallelujah. Isa tuvugana, connexion ya Satani mu mubiri wawe Imana irayirukanye. Amen, amen, Imana amen, iragukijije. amen, amen, Mama urarwaye, hallelujah. gora mu gice cyo mu nda. Amen. Mama urarwaye, niko Imana iri kumbwira. Imana iragutabaye, Imana irakurengeye. Mbonye umutwe wawe, dayimoni yakubitamo inyundo. Imana irambwira ngo Hallelujah. ufite ikibazo Amen. cy'uburwayi bw'umutwe, Amavuta. ariko mu ijuru barambwiye shirayi domoritoke. Imana iragutabaye, ikurinze no gupfa amatwi. Amen. Niko Imana imbwiye Amen. ngo ntabwo ujya wumva neza. Amen. Imana irambwiye. Ikuyemo imigambi ya Satani mu matwi yawe. Akira gukira. Imana yagutabara, Imana yamenye ubuzima bwawe. Haguruka, ikonegisa amavuta, iyicarire. Imana yamenye iragukijije. Amen. Hari uburwayi ufite, yakubeshe koko. Haleluya, haleluya. Yakubeshe, yakubeshe. Mumuhe mikorofone, mumuhe mikorofone. Yakubeshe. Iyera yambwiye mugeze aha ngaha, irambwiye ngo ufite ikibazo cy'uburwayi, ufite ikibazo cy'uburwayi. Ndagifite. Niko data yambwiye. Cyatewe n'umurozi. Ikibazo cyazanywe n'umurozi. Ariko Yesu wanzanye kuri iki gicaniro Urakoze. arambwiye ngo nonaha akira gukira. Urakoze. Guhera mu nda yawe Urakoze. urara bigonga mu gatuza, amahembe baguteye, urara ubabara. Ariko data wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Amen. arambwiye ngo akira gukira. Amen. Mavuta gukiza kugezaho. Amen. Imana iramenga indwa amateka yawe. Amen. Cyo kubona mbona iyerekwa buzima bw'abarozi babukiganiramo. Ariko data arambwiye ngo kuri iyi tariki n'iyi saha Imana ikuyeho migambi ya Satani, Hallelujah. migambi y'abadayimoni. Amen. Imana iramengura mu buzima bubi. Amen. Wakubonera aha ngaha Amen. yavaga bosikazi, ariko uri mu buzima bubi, uri kuri tekeri. Imana irambwiye ngo ngikuye muri tekeri. Akira igitangaza. Imana iguhaye amafaranga, mbonye uri gusaba amafaranga. Imana irambwiye ngikuyeho icyangiro, wari uriho icyangiro, abantu barakwanze. Niko data ari kumbwira. Mfite filimi yawe, abantu baguteye umugongo, nta n'ukwibuka, nta n'ukureba. Ariko Yesu arambwiye ngo aguhaye igikundiro, Amen. aguhaye igikundiro. Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Niba iki papa, niba iki papa, niba iki Yesu, niba iki Yesu shirayidi wiriduka. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu. Haleluya. Mana irambwiye maze iminsi urwana n'umudayimoni w'ubukene, Imana iramwishe. Maze iminsi iwawe ntakinjira, ntakinjira, Imana irinjije. Imana irambwiye gatatu igeze mu nda yawe Amen. irakorobye. Mbonye ikiyoka kigufata kikakuguguna. Iyerekwa ryawe papa ararimaye, Imana irarimaye. Irambwiye ngo ufite uburwayi bwo mu nda umaranye igihe bagwa mikoro. Nimba nkubesheye ubigaragaze. Ni mu mavuta y'Imana, Yo ntagubeshe. ni mu mavuta y'Imana, ni mu mavuta y'Imana, ni mu mavuta y'Imana. Imana irambwiye ubwo burwayi igihe kirekire, ntabwo ari ubw'ejo, ntabwo ari ubw'ejo bundi. Imana irambwiye ngo nonaha Yesu agezemo mu nda yawe, icyo kiyoka kigufata mu kiziba cy'inda, Yesu Kristo wa Nazareti, kikazamura. Imana irambwiye ngo nonaha Yesu aracyushe, Yesu aracyushe. Akira gukira. Imana irambwiye akira amafaranga kandi irakwambitse. Imana yamenye irakubakiye. Shirayidi muri takiri takidore. Imana yamenye irakubakiye. Byari bisenyutse, Imana irabyanze. Akira igitangaza. Komera Imana amashyi. Amen. Amen. Komera Imana amashyi. Yesu Kristo wa Nazareti. Shirayidi muri takiri. Hano hari umuntu muri iteraniro, mu maguru yiwe ajya aribwa, ajya aribwa mu maguru yiwe, yakandagiye arababara. Niko Imana iri kumbwira, yakandagiye arababara mu maguru guhera hasi kuzamuka. Uwo muntu ndamushaka, mubwire icyo Imana nunyeho. Niko ijwi rimbwiye, ari muri iteraniro. Yesu ashimwe cyane. Imana irambwiye ni ibintu baguteze ndetse urabirenga. Ibyo bintu birenze byikonegita mu maguru, iyo uri gutambura cyangwa uri kugenda ntabwo ubasha kugenda, urababara ukumva n'imisumari. Imana irambwiye ibisebe mu maguru yawe. Akira igitangaza, akira igitangaza, akira igitangaza, akira igitangaza, akira igitangaza. Imana ikuze muri ibyo birenge kuzamuka. Ndabona dayimoni asohoka muri aya maguru, ndabona umuzimu bagutongereye muri aya maguru yawe. Yesu ari kumusohora, Yesu ari kumusohora. Akira gukira. Amina. Yesu arabirangije. Mera Imana icyubahiro, mera Imana icyubahiro. Amabyi bagusize Imana yagukuyeho. Amabyi bagusize, icyangiro bagusize, Imana ikigukuyeho. Nimba uri kumwe nanjye, komera Imana amashyi. Nimba uri kumwe n'umuhanuzi, komera Imana amashyi. Nimba uri kumwe n'Imana, komera Imana amashyi. Data, data, ndakumva. Sherehe domeri tokeri. Imana y'amahoro iramenga iteraniro, itanze umugisha. Mwakira umugisha, mwakira umugisha, mwakira umugisha. Imana iri kumbwira muri iteraniro mwakira amafaranga. Hari abantu bamaze iminsi bari ku mwuka w'ubukene, umwuka w'ubukene urabaziritse. Imana iramenga irawusohoye muri iteraniro, isohoye mwuka w'ubukene. Mwakire kuba ababosi. N'ubukire barabusigirwa. Imana itabugusigiye ntabwo wabona. Bibiliya irambwira kugira ngo Salomo abone buriya bwami, yabanje kujya imbere y'Imana irabumusigira. Imaze kubumusigira, igitangaza kiba kirabaye. Yabesi ajya imbere y'Imana asaba Imana kimusiga kuba umukire, mukuru w'amavuta y'igisuzuguriro. Imana irabyumva, musigira kuba patoro. Yabesi agira ijambo. Yewe Yabesi kiri igitangaza, akiri igitangaza. Yabesi, Yabesi by'urugo mbere yawe ndabyitegereza. Marayika arambwira itegereze uriya muntu. Nitegereza filime nkajya mbona biri by'urugo rwawe rimwe arabyugarwamo Satani, nkabona bikajya gukunda. Satani akazima igicaniro, akazima igicaniro cy'urugo. Urukunyumva neza, akazima igicaniro cy'iki cy'urugo cy'urushako. Imana irambwira mubwira ati noneho birashobotse, biremewe. Byari byaranze, byari byaranze, byari byaranze, byari byaranze. Yesu arambwiye akira kwemera, akira kwemera. Yesu arambwiye ngo biremewe. Shorai domeri tukuru. Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu arambwiye ngo arakubakiye. Abarozi batabishaka, cyangiro cya kikuriho, Yesu akigukuyeho. Mbonye Satani aza agasenya amatafari ayahirika. Imana irambwira ngo ni urugo rwawe Satani ahiga, ahiga urushako rwawe, ariko Imana irambwiye irarwimanye, irarwimanye. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu arambwira ngo ararwimanye, aragutabaye. Nera Imana icyubahiro. Reka kwihagararaho wa mukobwa we, reka kwihagararaho. Nera Imana icyubahiro. Atari Yesu wagutabara, nta wundi wagutabara. Wagerageje kwirwanaho byaranze, ariko Yesu arambwira ngo aragutabaye, akugeza imbere. Akira ijambo, akira amavuta, ugenda wubaka, ugenda wubaka, ugenda wubaka. Yesu Kristo wa Nazareti, genda wubake, genda urongorwe, genda wubake. Yesu arambwira ngo aragushyigikiye. Byari byaranze, umurozi yarabineyemo, ariko Yesu arambwiye aguha ijambo. Akira ijambo, akira ijambo. Tukibere shoro domeri tukere. Ibintu by'ubucuruzi mbonye imbere yawe bimeze gute by'imikorere, bizinesi? Yego, mbibonye imbere yawe, ni ubucuruzi, ntabwo ari muri biro. Mbibonye imbere yawe. Imana irambwiye harivanzemo basimu bagusabye, ariko ko wasenze mavuta yamanutse, mavuta ahindura ubuzima, mavuta ahindura amateka. Imana igurenze gusohoka mu isoko, Imana irabikurenze. Guma mu iduka ryawe, guma ucuruze, akira, guma ku isoko, kuko Yesu anegetse. Takidore, akira amafaranga. Nabonaga n'ibintu by'inyatsi, Imana ibigukuye mu biganza. Iko Imana imbwiye n'umutwe, uburwayi bw'umutwe, Imana ikozeho ikiganza cyawe hano mu ruhanga rwawe. Icara, Imana yagutabaye. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ahabwe icyubahiro. Yamamara Yesu, yamamara Yesu, Yamamara Yesu, yamamara Yesu, yamamara niyamamare, yamamara niyamamare. Haleluya, haleluya! Ndumva ikirere gifungutse, ndumva connexion yo mu ijuru iramanutse ikonegite. Tugiye gusenga, tugiye gusenga, tugiye kugira gute? Gusenga, gusenga. Ugiye kubwira Imana, ngiye kukubwira Imana, Imana iguhindura ubuzima. Ngiye kukubwira Imana, Imana iguhindura amateka. Amamare ayo mahembe bimeze gute? Imana irambwiye bari bagiye kukohereza icyo bita amahembe, amahembe ukayasogongeraho, ariko data arambwira ari mu ijuru yirukanye icyo gicaniro cy'amahembe. Mujye mumenya abarokore, Imana ijya yerekana ibiri kuba kuri tere n'ibigiye kuba, n'ibigiye kugira gute, n'ibigiye kuba. Imana irambwiye igukuye nk'umuzimu Satani yarahagurukije w'amahembe, kandi data arambwiye wamamagaye abahoye ubuzima bwawe. We tuvugana uraboshe n'ibyaha biraboshe, ariko Yesu arambwiye arabibohoye, adiririze na Satani, adiririze n'abarozi n'abadayimoni bafunze ibyawe. Akira imigisha yawe, Imana ikurinze akarengane. Wari ugiye guhura n'abarozi bari bagiye kugusura ukamenya icyo bita amahembe cyaro cyo, ariko Yesu ahise ambwira ngo mubwire ngo mukure urugamba rw'amagambo. Yesu Kristo wa Nazareti, iyicarire, Imana yakubohoye, Imana yagutabaye. Tugiye gusenga, twatinze, mwihangane, mwihangane, duhaguruke dusenge. Ikindi gihe nibwo nzahanura, ikindi gihe nibwo nzahanura ubuzima bwawe, ubuzima bwawe. Ariko uriya mugabo wambaye kariya gakote k'umukara, Imana irambwiye ubuzima bwawe bwari buri mu manegeka, manegeka mabi. Nabona gusa nawe uri gusaba kubaho ni ugusaba mwiyereka, ariko Yesu arambwiye ngo ahindure ubuzima bwawe, agukuyeho umudayimoni wo kumuhagaze. Niko Imana imbwiye, bari bamugutsindikiye, bari baramukoherereje umudayimoni wo kukumisha umubiri wawe, umubiri wawe ukuma, ukananuka, ukazonga. Yesu awugukuyeho. Mera Imana icyubahiro, reka kwihagararaho. Mera Imana icyubahiro. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Imana yavuze ntidukuyeho amabyiki y'abana b'abantu, kandi ngo tujye imuhengeri, tujye hehe? Imuhengeri, tugende turobe. Ndabona mesaje z'abantu benshi, ariko Yesu ari kumbwira mwakira ibyanyu no kubisubizayo, mwakira ibyanyu. Hari abari bakeneye amafaranga, akira amafaranga. Hari abashomeri bari muri iteraniro, Imana ihaye akazi, mwakira akazi. Hari abantu bararaga badasinziriye, Yesu abahaye ibitotsi kubera imigambi ya Satani, kubera ikirere cy'umwijima. Hari abantu bari baraciye muri karitsiye, bari baragize igitaramo, ayo mateka Imana yamanuye, amatangazo y'abana b'abantu Imana yamanuye. Komera Imana amashyi, tugiye gusenga. Komera Imana amashyi. Yesu Kristo wa Nazareti, tugiye gusenga. Tega ibiganza byawe, tega ibiganza byawe usenge. Tugiye gusenga Imana, Imana ibohora, Imana ihindura ubuzima, Imana ihindura amateka, kuko amavuta ahindura ubuzima Imana yazanye. Amavuta agiye guhindura ibyananiranye, Yesu yayazanye, Yesu yayazanye, Yesu yayazanye. Mwami Yesu, Mana ya Israheli, Mana dukorera, Mana ya Isiraheli, Mana yumva gusenga, Yesu Kristo wa Nazareti, nsengeye ubwoko bwawe, nsengeye abamama, nsengeye abakobwa, nsengeye abagabo, nsengeye abantu bose. Hindura amateka y'umwuka w'ubukene, turawirukanye. Umwuka w'ubushomeri, umwuka w'ibigeragezo, turawirukanye, turawirukanye. Umwuka w'uburwayi, turawirukanye muri iri teraniro. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Toka Satani. Tope. Toka. Dayimoni, dayimoni, Ya Yesu. mwuka w'uburwayi, Toka. mwuka w'uburwayi, Ubuzima bwacu. mwuka w'uburwayi, Imibereho mwuka yacu. w'uburwayi, Aho. mwuka w'uburwayi, Toka. muve muri iyo nda yawe. Dayimoni sohoka, Sohoka. dayimoni sohoka Afurika. mu izina rya Yesu. Mu izina rya Jesus. Yesu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Thank you. Jesus, bohora ubwoko bwawe, Heaven. bohora ubwoko bwawe, bohora ariya maguru, bohora iriya migongo, bohora ino mitwe, bohora imigisha yabo, Jehova. bohora imigisha yabo, Natwe. bohora imigisha yabo, Natwe. bohora imigisha yabo, Engere. bohora amasezerano yabo. Hallelujah. Yesu Kristo wa Nazareti, Jesus, Jesus. Imbaraga zawe. Fire. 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 Dayimoni, Ashe. sakuza ugenda, sakuza ugenda, Hallelujah. sakuza ugenda, sakuza ugenda, Asante Bwana. sakuza ugenda, Fanya kazi. sakuza ugenda. Miujiza. Kawe karabaye. Kahiba. Yesu Kristo wa Nazareti, Nyosha mkono Yesu wako Kristo wa Nazareti, ili Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyo mvuga birasohotse, ibyo mudatiza birasohotse. Sakuza ugenda, sakuza ugenda, wansohoka we, sohoka, sohoka muri iyo nda, sohoka, sohoka, ndakwirukanye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abarwayi bari muri iteraniro nonaha, Yesu abakize nonaha. Turakiriye gukira. Yesu. Utahanye. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Ni ukuri. Yesu. Urakoze Shira domeri tokeri takidere takidere. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti, shira domeri tokeri. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, shira domeri tokeri. Amen. Ndakumva papa. Hallelujah. Ndakumva, ndakumva Yesu. Shira domeri tokeri, ni Imana yanyu. Amen. Iratabaye. Baba. Shira domeri tokeri. Baba. Imana igeze ku barwayi, Hallelujah. wakira gukira. Amen. Imana igeze ku banyabibazo, Yakiriye. none ndabatabaye. Amen. Shirayi domeri tokeri. Tekeri. Imana igeze ku bashomeri, Tai. baha icyo gukora. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti, Hallelujah. shirayi domeri tokeri takidoreyi. Hallelujah. Imana igeze Hallelujah. mu banyabigeragezo, kuyeho ibigeragezo. Hallelujah. Imana igeze mu ngo zanyu, hari igitangaza nkoze. Amen. Shirayi domeri tokeri. Amen. Imana itanze umugisha. Hallelujah. Imana yabanezerewe. Hallelujah. Imana yabababariye. Amen. Imana yabejeje. Koze Yesu. Bakira imbabazi zanjye. Amen. Shirayi domeri tokeri. Imana ibagiriye neza. Amen. Imana ibarengeye. Urakoze. Ababyeyi ndabatabaye, Amen. ndabarengeye. Amen. Hari abantu batatu Yes. bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu nda. Yo. Iyi sandi y'izisete Yo. biza kujya kwa muganga. Amen. Bakidore. Urakoze. Shirayi domeri tokeri. Urakoze Mwami. Barinze ibitaro, none ndabakijije. Amen. Barinze ibyuma Yes. byari bigiye kubabaga. Imana y'amahoro Amen. nabishimiye, Abba. wakira umugisha wanjye. Akiriye. Imana igeze Hallelujah. mu bantu bafite akazi Yes. katari kugenda, Ukuri. none ndabiremye, none ndabikoze. Yes. Shirayi domeri tokeri. Thank you, Lord. Imana yaguha itorero, yaguha itorero. Tosai. Ndajyaguye, Amen. ndajyaguye. Amen. Imana iraritse Hallelujah. ngeze ku basambanyi, Amen. ndabagezeho, Yes. ndabatumiye. Yes. Ngeze ku banyabibazo, Yes. ndabatumiye. Yes. Takidore shirayi domeri tokeri. Ndavugana n'umwana wanjye. Baba. Imana ndi kumwe nawe, ninjye waguhamagaye, Hallelujah. ninjye waguhaye amavuta, Yes. gukoresheje ibitangaza. Ukuri. Takidore. Warakoze, wongeye Baba. andi mavuta. Amen, urakoze. Wongeye gukora ku maso. Urakoze, Yesu. Imana igushyigikiye, ubwiza bwanjye bukuriho. Amen. Nubwo bagenda bakuvuga, Yes. ariko ndi kumwe nawe. Amen. Takidore. Sinzi imbaraga zidasanzwe muri wowe. Shirayide mwerutokoro. Imana. Ni Imana iguha ijambo, ni Imana izanye abantu, mwana wanjye. Hallelujah. Ndabizaniye kuko abantu ni abanjye. Ni Imana izanye abasore. Yesu. Ni Imana izanye abakobwa. Urakoze. Ni Imana izanye abasore. Urakoze. Ni Imana ibahaye gushingira. Urakoze. Bakidore shirayide mwerutokoro. Ni Imana yamenye amavuta Hallelujah. yo gushingira muri iteraniro. Mwakire gushingira, mwakire abageni. Turabyakiriye. Bakidore. Turabyakiriye. Abantu barabaganye Yesu. kuko ndabamenyekanishije. Amen. Bakidore batangiye itangazo ko muri abana banjye, abatabemeraga mbaye kubemera. Amen. Mwakira ineza yanjye. Bakidore shorai domerutokoro. Hallelujah. Ni Imana ikoranye namwe ibitangazo. Amen. Ni Imana ibashyize hejuru. Hallelujah. Ni Imana ibaguriye imbago, mugiye kuzura mugere ku muryango. Amen. Ni Imana ibujuje. Amen. Ni Imana ibujuje, ni Imana ibagiriye neza, bazaniye abanyamumaro. Hey. Amen. Yesu. Hallelujah. Imana ibarwanyeho. Amen. Imana ibatabaye. Ko ni ukuri. Imana ibarengeye. Hallelujah. Imana ibarwaniriye. Sai. Imana ibaguriye imbago. Ahantu mbashyikiye umugisha. Amen. Umuntu wese uzahagera Oh. azatana ibitangaza. Umuntu wese uzahagera azatana gukira. Takidore. Amen. Shorai domutuka. Necessary. Imana ivuganye namwe. Amen. Hano nashyize imbaraga zanjye Amen. zizakiza abarwayi, Amen. zizahagurutsa ibirema. Amen. Birazi bizavuga. Amen. Amatwi muzumva Yesu Kristo wa Nazareti. Shorai domutuka. Ni Imana yabahamagaye, ni Imana ibarinze. Amen. Ni Imana iri kumwe namwe. Mwakira ijambo. Amen. Niko mvuganye namwe, bana banjye. Aba. Mbaye umugisha. Turawakiriye. Bana banjye, Aba. mbakuye mwuka w'umurozi. Urakoze. Bana banjye, Aba. mbakuye mwuka w'ubukene. Amen. Mbahaye umugisha Amen. ndetse w'amafaranga. Amen. Buri umwe wese Amen. ku kibazo cye Amen. nahageze. Amen. Munyizere. Amen. Buri umwe wese ku kigeragezo cye nahageze. Amen. Takidore shirayidi meritokoro. Mwebwe mukiranuke kandi mumange amaso kuko ndi kumwe namwe. Amen. Mwebwe munyubahe, Yo. nanjye ndabubahishije. Yo. Mwebwe mumvugire. Yes. Mwebwe mundirimbire. Ndavuganye n'amakorari, Amen. mukomeze mundirimbire. Amen. Ndavuganye n'amakorari, Yo. mukomeze mundirimbire. Amen. Nanjye ndabashyigikiye. Mwakira amajwi. Amen. Mwakira amajwi. Yakiriye. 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 Ngiye kuzana ibyuma. Hallelujah. Mwakira ibyuma. Hallelujah. Takidore Turabyakiriye. shorai tomeri tokoro. Ndavugana n'umushumba Baba. waye umuterankunga uzanye iseti Ndamwakiriye. kuko muhagurukije. Amwakiriye. Imana y'amahoro. Amwakiriye. Ndamuhagurukije. Amen. Ndamutumiye. Amen. Ndamukugabije Amen. kuko ndi Imana umuguhaye. Amen. Seti ndayibahaye. Amen. Takidoreye shorai tomeri tokoro. Korari mbahaye n'iforomo Amen. kuko mvuganye namwe. Amen. Takidoreye shorai tomeri tokoro. Amen. Ni Imana ikoreye ibitangaza ibajyanye. Amen. Ni Imana ikoreye ibikomeye Hallelujah. ku gicaniro cyanjye. Ni Imana ihavugiye iby'amahoro. Abazagira batajya bazataha bajye, abazagira babuze inzu bazatana inzu, abazahagera babuze amahoro bazatana amahoro yanjye. Amen. Abazagira batagenda bazatana kugenda. Shirai domeri tokere. Ndi Imana ivuze ngo muhumure, naranesheje, muhumure, naratsinze. Ndi hejuru y'ibigeragezo byanyu, ndi hejuru y'uburwayi bwanyu, ndi hejuru y'ubukene, ndi hejuru y'ibihombo, ndi hejuru y'ubushomeri, ndi hejuru y'ababarwanya. Hallelujah. Mvugane namwe rero, ninjye ukuri ibyo byose. Amen. Ninjye ukuriye Satani, ninjye ukuriye abadayimoni, ninjye ukuriye abarozi, ninjye ubakuriye. Ni wowe. Ndi hejuru yabo. Amen. Muhumure, nta kintu mubaye. Amen. Mwakire gutabarwa. Amen. Mwakire gutabarwa. Amen. Mwakire kubohoka. Hallelujah. Ndababohoye. Amen. Mugende mu migisha yanyu, mbagire neza bana banjye, ndi kumwe namwe. Taketoreye shoroye domere tokere. Ndavugana n'umuntu wambaye agakoti ka noza, agakoti k'amakoboyi k'umubyeyi. Ndagutabaye, ndakurengeye mubyeyi, ndakurengeye kuko wambyiniye nanezerewe, nishimye. Ndagutabaye, ndakurengeye, murere igisubizo kuko ndi Imana ivuganye nawe. Nakubonye. Takidoreye shoreye domere tokere edimi eri. Nonaha ndavugana nawe, ndagutabaye, ndakurengeye, mubereye Imana. Hari igitangaza waze muri wowe, ngezemo waze igitangaza. None hari inzira afunguye by'umugisha. Akira umugisha, ndawuguhaye. Akira amafaranga, ndayaguhaye. Akira igikundiro, hari byari byasenyutse, none ndabyubatse. Takidoreye shoreye domere tokere. Ndi Imana igwagije umugisha wanjye, ndi Imana ikugire neza, ndi Imana ikurengeye. Takidoreye, ndi Imana ivuganye nawe ati ndagutabaye. Waje nta cyerekezo, ariko nguhaye icyerekezo. Shoreye domere tokere. Ndi Imana ivuganye nawe ati ndakubohoye. Waje uboshywe, ariko ndakubohoye. Ndi Imana igeze mu nda yawe, wazemo igitangaza. Ndi Imana ihabonye, mbonyemo uburwayi bukomeye cyane, ariko mvugane nawe ndahusha imbaraga y'umurozi, ndayihushe, ndayirukanye, niko mvuganye nawe. Takidoreye, urugo rwawe ruhagazeho, ngeze ku mugabo wawe. Takidoreye, ndamukugabije. Imana iguha ijambo kandi Imana igucira inzira. Ibyaburaga mu rugo none ndabikoze kandi ndahageze, wazi igitangaza. Imana ibarengeye, Imana ibarwaniriye, Imana y'amahoro. Mwakira amahoro yanjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye. Nagombaga kuvugana namwe byinshi cyane, ariko ndagiye kubw'amasaha yakomeje kwihuta. Muhumure, ni kumwe namwe. Nabo navuganye nabo, nabo nakozeho, nabatabaye, nabarengeye. Mwakira amahoro yanjye, mwakira gukira ibigeragezo byanyu. Imana ibagire neza. Shalom, shalom. Mana urakoze kuri umukozi w'Imana Yesu Kristo. Turagushimiye ko utugiriye icyizere kuri uyu munsi ukavugana natwe. Vugana n'abagabo, vugana n'abamama, vuganye n'abakobwa, vuganye n'abasore, uvuganye natwe twese, ndetse uvugana n'itorero, uvuga ku masezerano. Mana we turagushimye ku majwi uhaye abaririmbyi, ibyuma uduhaye, iyi sensitizer turayakiriye. Mana we sinabivuga ngo mbirobanure, tugukomeye amashyi tuvuze impundu kuko kuri icyubahiro ibihe byose. Amen, amen, amen. Mukomeye. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Ndigusenga naje kubona Imana igira mu mugongo wawe. Amen. Imana yamwe ngufite ikibazo cy'umugongo. Imana yambwiye ukumere nabi, uragucumita, hari bahembe bakorejemo, aragucumita bya hatari. Imana yamwe ngo gwere umunsi nonaha igukuyeho kuba pararize. Amen, amen. Ikuyemo amahembe atatu bajyaga bacumita mu mugongo wawe. Imana yamwe ngo nonaha gwakira gukira. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Dukomere Imana yacu amashyi.